Isambu mwaguraga ariko. Umva, niba se wowe utamushimisha, kuri we yumva yatanga ayo afite yose. Kuko iyo umukobwa muzima ntabwo wambaye Nyine isume nawe imbere wimutuka. yanjye. Ntabwo ari ngombwa wenda muze. Ntamutuka, ntabwo yuzuye. Urinda Yego, imbere uri yanjye. umugore wanjye. Subiramo, si umugore wuzuye. Yego, ni umugore Urinda wa wanjye. mukobwa. Umugore wawe se kuki waje kundeba kandi ufite umugore? Yeah, uko mutubona turi Byacu Media TV, twasuye uyu mukobwa, ntabwo tuzi ikibazo afite, gusa yarakaye. Baby, reka tukubaze. Ampaye nkawe. Umva se, umva, reka tukubaze. Ayayaya, biragoye, twebwe tuba twirukanka cyane, twihuse cyane. Baby, ufite ikihe kibazo? Umva. Ufite ikihe kibazo? Mbabarira cyane nawe urambaza. Watubwiye impamvu uri Urambaza iki wowe? Ako se Impamvu ihangane. ni gute umbwira ngo mubwire impamvu? Ni impamvu Ni gute abahungu b'iki gihe bigize ibiki? Gute? Ni gute umuntu aryamana n'umuntu arangiza nawe amwishyura? Ibyo se byumvikana? Biragoye cyane. Abadukurikiye murabona ko ari ibintu bikaze cyane. Simbizi nimba yamwishyuye cyangwa atamwishyuye, gusa simbizi. Abakurikiye Ibyacu Media, reka turebe ikiri bukurikireho. Gusa byanga bikunda sinzi impamvu bari guserera gutya. Ya, simbizi, ariko reka tubegere twumve amakuru yabo. Yeah. Uragenda uranyishyura, ibyo se birandeba? Ihangane, wimumiza. Umugore se abimenye? Uranyishyura cyangwa ntunyishyura? Wowe ntugire ikibazo, wowe ntugire ikibazo nyine, wowe wimumiza, sibyo? Reka twumvikane. Oya, Ese nta reka bintu byo twumvikane. kumvikana. Ese Uranyishyura reka cyangwa twumvikane, reka ntunyishyura? twumvikane by'amafaranga ntabwo. Yamerese. Reka nyine wimunize. Njyewe biba binzanye nta mafaranga, nta rukundo, mbabarire cyane. Oya, nashaka byumve kugira hano ahubwo kugira ngo Arimo byumve neza. asohotse. Reka we kumuneza, we turumvikana. Turumvikana bigenze gute? Byagenze bite? Byagenze gute? Nakubwira nawe umuntu Umva, w'umugabo. byaba byagenze bite? Nyine baby, ngiye twarumvikanye, sibyo? Ndamubwira ati: "Wowe gahunda ziragenda gutya, ibintu tubikore neza." Aranyibera nyine, ibintu tuyipanga ku murongo. Ese ansanze iwanjye. None se ikibazo mufitanye ni ikihe? Nyine ikibazo byo arashaka amafaranga pe, sibyo? Nanjye ndikwibwira, ariko ndikubwira reke kuneza umugore, madamu arimo. Ese burya ufite umugore? Cyane. Afite umugore, yarangiza akaza yirirwa ata imitwe ku bantu. Mana, ubu None se twebwe turi mu mikino. None se we yagutayeho umutwe gute, bebe? Njyewe yambwiye ngo aranyishyura, none nta mafaranga yagezemo, kandi njyewe ikintu Basi reka nshaka ni tugende- amafaranga. Basi ngiye tugende tuva aha ngaha, reke kuneza Kuki madamu. ushaka ko tuva hasi? Reke Nyishyura kuneza maze madamu tuhave. rwose. Wineza umugore pe, sibyo? Uyu mugore wawe bimenye, kuko n'ubundi Oya, windaya. neza. Umva, utaza usunikana umugabo wawe, banza wumve neza, mubaze icyabaye. Mureke gutongana. Umva, ni wowe madamu w'uwo mugabo? Oya, aranyishyura. Mubanze mubwire. Aranyishyura. Habaye ikihe kibazo? Mubwira anyishyure, ubundi mbareke. Habaye ikihe kibazo? Ikihe se muwamumbarije? Umuntu uje yambaye isume gutya, habaye ikihe kibazo? None se ko twari turi mu nzu turyamye, nari ko twari turi kumwe, nari nambaye isume se? Nyine habaye iki kugira ngo unsige mu nzu uze gutongana hano Njye nari hanze? numvishe njyewe umuntu ahunda urugi rw'iwanjye, nka nyiri urugo ngenza kureba umuntu uri guhunda urugi rw'iwanjye. Ahubwo mumbarize aha ngaha kuri ibyayo, ntabwo nanabizi ahubwo. Oya, ntabwo uncika, ntabwo utanyishyura, ntabwo ugenda utishyuye. Ni wowe mugabo w'uyu mugore se? Umugore we ariko ni wowe. Ni wowe mugore w'uno Wawe ni mugabo? indaya, urumva? Indaya gute se? Ni indaya, yambwiye ngo aranyishyura, nta kintu rero Umbabarire cyane. yambwira. Ngwino. Wanyikoreshwa hose. Mwese ndabafatanya, mwese ndabafatanya, uri kumva? Niba umugabo yawe yarakunaniye cyangwa utajya umuha keya, None habaye akajya ikihe kugura abandi, uri kumva? Reka nkubwire, attention ku mugabo wanjye. Mwe muretse nge, umva se, mwe muretse kurwana, mwe muretse kurwana, mwe muretse kurwana. Muretse kurwana. Umva, ibintu bikemurwa n'abaturage. Abaturage. None habaye ni wowe, umva, ni wowe mugore w'uriya mugabo? Ni njyewe. Ni wowe mugore w'uriya mugabo? Yego. None se wowe n'uriya mugabo murapfa iki? Uriya mugabo njyewe. Twumvikane. Reka banze mubwire ikintu. Mwagiye muca mu marenga, ariko sinabasha kubyumva neza. Reka njye mbigusobanurire. Sasa Ariko uriya basi mugabo mwarekuranye. yambwiye ngo umugore we ntabwo amushimisha, uri kumva? Arambwira ngo ngiye aranyishyura ngo turyamane. Tumaze kuryamana, arangije abura aho kunyishyura, ambeshya ko agiye kuri toilette, ndategereza ndamura, kandi ngenda ndi mu kazi, ntabwo iby'urukundo mba mbirimo njyewe. None se wowe tuvugishije ukuri, nkawe mugore w'uriya mugabo, ibyo uriya mugabo avuga ni ukuri koko? Byarakunaniye kumushimisha ku buryo ajya no mu ndaya Kuvuga koko? Ntabwo mbizi nibi, ntabwo nari nzi ko abikora, ahubwo ndatunguwe. None Icyo nagusaba, wamvira mu rugo ukagenda. Ntabwo mpava atanyishyuye. None Ugomba Ariko ibyo umenye umugabo wawe kuri iyi nshuro, umenye ko ari indaya. Amafaranga Kandi niba udashobora yakwemerera ataguhaye, kumushimisha, nanjye uri ngo kumva? nyagumvire mu rugo. Niba udashobora kumushimisha, uzasohoke Ntabwo ndi winjire mu gutongana bantu, uri nawe. kumva neza? Ni ayahe mafaranga Twavuganye 200,000, uri kubyumva? 200,000, isambu mwaguraga ariko. Umva, niba se wowe utamushimisha, kuri we yumva yatanga ayo afite yose. Mbese ubonye yanze kuyaguha, avuga ngo reka nze muteranye n'umugore. Birumvikana ariko. Ko byagenze bitya. Sibyo, uko byagenze bitya, ese wowe mu mutima urumva umerewe ute? Mva mu mutima ngenda babaye, Imana ntababara. Nese ubabajwe n'iki? Ikintu cya mbere wavuga kikubabaje? Naraye uburyo yamvunnye. Ngira ngo nawe ushobora kubikora nawe wenda, kuko kubera ko nawe ubyiyumvamo. Mbyiyumvamo, njye nta rukundo mfite, witonde. Nese kuki mwabikoze nta rukundo ufite? Ni uko byari kunyishyura. None se nka buriya ntabwo wari kwihangana nk'uko yari asanzwe ari umukiriya wawe, no wenda nawe yari umukiriya wawe, ntabwo mbizi, sibyo? Ukihangana ukamureka ntumuteze umugore, ahubwo warangiza mukazumvikana nk'uko mwabyumvikanye mubikora, ntumuteze Ntabwo umugore. nari kwihangana kubera ko haba hari abandi bafite amafaranga ari ku meza, uri kumva? Ahubwo ngewe nuko utazi ikintu, ngewe buriya cyari kintunguye, wenda nawe ngize ngo nicyo gihe ikintu ugiye kunsubiza. Nari nzi yuko wenda wambwira ati ni umusore wenda wowe uri gatoya, yakubabaje, wababaye, arakugira ate. Wenda ngewe nicyo kintu, just nicyo kintu numvaga yuko wenda cyaba ari cyo kintu cyakubabaje, akaba ariyo mpamvu uje gukora fight. Buriya ngewe nagomeje mbireba, ngewe nagize n'ubwoba. Hoya, ntabwo ibyo ngibyo ari byo byambabaza. Njye mba nababajwe n'umwanya wanjye nataye, nzi ko nje gushaka amafaranga, uri kumva? Kuza mbwira rero ngo None se nk'ubu ngubu ugize nk'ibyago ukabona nta nubwo wenda ntago baje, bigumiye mu nzu bagakinga, wabyifatamo? Ni ukuvuga ngo inzu nayibasenyeraho. Wayi, ubu se ukuntu ungana wasunika inzu ukayigura? Jya uvugisha ukuri. Umva, ubunini ntabwo arizo mbaraga, uri kubyumva neza? Sha, biragaragara yuko wababaye. Nababaye. Wenda Nababaye. baje ba Waje, amafaranga urayazana. Ese reka nkubaze, sibyo? Urambaza iki? Ikibazo ufite ni amafaranga? Ikibazo mfite ni amafaranga. Icyo cyonyine? Ese ubundi uri kwishyuza angahe? 200, siyo twavuganye? Wambwiye ngo iki dutangira? 200 mwaguraga inka ariko. Ine. Nyine iki ese nicyo wabuze muri iriya nzu yawe ku buryo ujya kugura indaya z'200,000? Oya, ntubyumve, ntiwumve ko ari indaya ariko, chérie. Ntundi mbifate gute? Nyine wumva ukuntu ibintu bimeze, we numve ko ari indaya uhita wumva wenda ukuntu hari ukuntu, sibyo? Ntabwo nkunda akavuyo, mwishyure ave muri uru rugo, ntabwo Nanyishyure. nkushaka. Nanjye nta kindi nshaka. Mwishyure amafaranga ye Nanyishyura yigendere. Ariko si indaya. Atari indaya ni iki dutunze? Nako Turi nge babiri se? Oya, ntabwo nyine ntabwo ari ukuvuga wenda ngo nagiye kugura indaya. Atari indaya ni igiki? None ushatse kuvuga ko ngiye naje kwicuruza ku mugabo wawe? Uri Ubwo indaya, waramunaniye. uri indaya, inshuro Yabonye igihumbi ntacyo uri indaya, yagukura, uri unanyishyure indaya. ngende njye. Kuko iyo umukobwa muzima ntabwo wambaye Nyine isume nawe imbere wimutuka. yanjye. Ntabwo ari ngombwa wenda muze. Ntamutuka, ntabwo yuzuye. Uri indaya Yego, imbere uri umugore yanjye. wanjye. Subiramo, si umugore wuzuye. Yego, ni umugore Uri indaya, wanjye. wa mukobwa. Umugore wawe se kuki waje kundeba kandi ufite umugore? Hako nawe si uko. Sigaye nsebya hejuru y'indaya Oya chérie, zingana gutya. Oya. Oya, niwumve. Uri kugusebya, Niwumve, oya, niwumve, oya basi reka. Iki? Iki se? Ngewe mwishyure cyangwa turwanire ahangaha. Oya nyine, ntabwo ibintu byo kurwana birimo. Ufite kumwishyura akava mu rugo rwanjye. Chérie na ariko ntanayamuha. Ese mwisohoreye. Oya, ntanayamuha. Sohoka hano ntarawe. Oya, ariko se mwirwana kandi? Witonde. Se mwirwana. Nyine umva, abantu babiri noneho kumvikana aba Oya, nimba ari amafaranga, ariko ubundi nimba ari amafaranga. Umva, kumvikana. Ndabarunyatanye kandi witonde. Ariko kwihakana ibintu byanyu Ariko ndabikemura gute? nyihakana mu biki? Ngewe nshaka kumvira mu Nturi kubona Ikibazo ko nta mupira yambaye? Ikibazo ari kwinjira nkaho ndi indaya mugenzi we njye. Yes, ngewe ukuntu ndimo ndababona, ngewe nagomeje mbakurikirana. Ese ibyo uyu nguyu avuga, nkawe wenda wewe ni wowe wakemura impaka ziri aha, ubundi koko ahavuga mwahuriye, mwahahuriye kugira ngo basi umugore wawe yumve niba ari ukuri cyangwa kutari ukuri, niba uyarengana cyangwa ari nawe urengana, cyangwa se niba ari ukuri koko mukabikemura kigabo. Ese uko mwumvikanye koko aho mwanahuriye, sibyo mwahahuriye? Oya nyine ukuntu oya, ariko si n'indaya, nanjye sindi indaya erega, ntabwo njye ndi n'indaya, bro. Oya, nanjye ntabwo Ndaya njye nyishyura ubundi Oya, ariko si nigende. iyo ikibazo cy'indayagu. Umva, abantu babera naho kumvikana, abantu babera naho kumvikana, kandi umuntu yanabumvikanisha. Byananiranye, nampa amafaranga. Njyewe uyu muntu tujya guhura, njyewe namubonye yatanya, nanjye ndavuga ati mbwira kamera wanjye, mbwira kameramani wanjye, ndavuga ati dukurikire uyu muntu, ese yabaye iki, sibyo? Yaje neza n'abanyamakuru wara. Oya, ntabwo ari ukuvuga ngo yaguteje abanyamakuru, ni ukuvuga ngo ikibazo gikemurwa n'iki? N'abaturage. Ahubwo njyewe ikintu ndimo ndabaza, ari nawe nari ndimo ndabaza. Kuza kunyandarika ku gasi ngo Urumva? iki, ngo abanyamakuru ngo barebe. Oya, ibyo ngibyo wibivuga. Kumvikana hagati yanjye nawe, urahitamo umwe, nta zindi mpaka turi buterane. Ntabwo nshaka Hagati ko yanjye ampitamo, nawe ndashaka urahitamo amafaranga. umwe. Njye simukunda. Ese basi rata madamu, niba koko uyu nguyu ibyo avuga ari ukuri kuri uyu nguyu. Basi wareka akamwishyura, uyu nguyu akigendera. Ntabwo njyewe nanze kamwishyura, uko baho bahuriye ntabwo mazi. Namwishyure, njye nawe ibibazo turabikemurana mu nzu. Ariko niyo namwishyura, ntabwo ari ukubera ko twaba twaragenye ikiguzi Oya, ni cy'uko indaya yawe, kuko wagiye kumushaka mpari. Ese chérie, kuki wumva ko ari indaya? Oya, Amafaranga nigende. Umva, wenda umva se, umva ikibazo tugikemura, mwumve ikibazo tugikemura. Imbere yanjye Ashobora kuba atari indaya. ari umugore Umva, wawe. ashobora kuba atari indaya, irari ku bagabo ribaho, sibyo? Eh, ribaho. Irari ku bagabo riraho, irari ribaho. Niba yagize irari kuri uyu, wenda akababwira ngo aramwishyura, ahubwo wakemura ikibazo, ni irari. Namwishyura mvira Nanyishyure. cyangwa nigendere basigarane. Oya, none se ntabwo wamuta mu kibazo, ni amaraso yawe. None se Kandi irari ubundi ribaho. Reka nkubaze, harya ngo urashaka, harya ngo urashaka 200. Oya, reka mufashe. Njyewe uri kumva N'ubundi. ntibutinye kuyavuga. Oya, kumufasha wenda bibaho. Nta Ashobora kuba bufasha akeneye ko Mbese hano umufasha. turi muri aruferina? Aha ntabwo nta bufasha bwawe nkeneye amafaranga nakoreye. Se nyine gufasha abantu bibaho, ariko Oya, yikubwiye muri ariko yikubwiye ngo niyo numvikanye nawe, niyo Ya. numvikanye. Urugo Utavuga rwanjye kuri rwarabaye muri kumfasha. aruferina, urugo rwanjye Amafaranga rwarabaye. nayakoreye, nayavunikiye. Warya Reba icyuya cyose nabize, uri kukibona ariko Waba cyaba wari ukarekeye ahubwo, kuko induru wateje aha ngaha ntihagije ko uragira ndekere kuko utari kunyishyura. None se ahubwo njyewe mureke njye mbibarize, madamu Uje uyakenyeye kunyuranya isume, n'umugore, sibyo? Uyakenyeye isume, None abyutse uyu iwanjye. yambaye boxer. None se hari icyo Ahubwo se atabona? uyu mugabo wawe yaba yaje yambaye boxer? Njyewe niko kantu nabo Kazi ntabwo nari mpari. Nawe usanze yambaye boxer. Nsanze ameze gutya. None se wowe agusura nuko yari yambaye? Wabyutse iwanjye, Ipantaro, waje yambaye iwanjye. inkweto n'ishati. We waje iwanjye. Wowe waje iwanjye, uri kumva? None se Kuri Abundi bunyishyure. Umva. Usohoka ngo ugiye kuri tuwarete. Mukemure Ubundi ikibazo. ukeneye Kugira ngo angahe? undi amahoro. Ubundi Mukemure ikibazo, mukemure ikibazo. Mukemure ikibazo, mwihangane, mukemure ikibazo. Reka nkwishyire kuri momo, uhe urugo rwanjye Nta amahoro. kibazo. Yamwishyuye ariko Nasigara niyunga n'uyu nguyu. Musigare Yes. niyunga cyangwa murorere. Nicyo kintu nkundira. Ni ukugufasha, we ni ukugufasha erega Umfashije wowe. ute se? Mbabarira, ceceka. Wabuze yo kunyishyura ngo uramfashe, umugore wawe agiye kukwishyurira utari Wandebye kumfasha. njyewe, wandebye, ubona naje imbere yawe njye nawe umugore wanjye usa gutya. Iruhande genda, nta nubwo nshaka Icyo kureba ukora mu maso yawe. wasebye. Okay, tubyoroshye. Nanzima intonganya hagati yanyu, nta kintu na kimwe ndi gufata. Namva iruhande, ndamwishyura amvire mu rugo. Mbikore vuba, Ibisigaye- ndahita ngenda rwose. Ndabivugana n'umutware wanjye. Kishyure ko Gira vuba, kagiramo. Ngabanya ngenda mbyuba ntabwo nshaka kukubona. Nushaka umumena umutwe, nushaka Shyiramo umuca nimero ukuguru, guca ukuguru Ako se kuba yanjye ndiwe ntayabonye. Wafasha iyo ufashe ukagenda. Ni kamwe wumva iruhande. Umva, mwashakuje guhera kare mwebwe mwihanga, we wakwihanganye niba madamu akwemereye, wenda basi bigakemura ikibazo Katurebe, uretse gato iraje, nayibonye. Sinzongeye Iyo kukubona mutanyishyura mu rugo se ngo rwanjye murebe buri fight munsi. nteza, umva nari kubashwanyaguza mwasiga mwese mwese mbahinduye. Ariko ni ukumu Umva se, umva njye nkwibarize. Umusigaye musaba. Uretse njye nkwibarize. Bambaza iki? None se tuvugishije ukuri, sibyo? Ibibaye twabibonye, sibyo? Nubwo twabibonye, ntabwo twabashije gusobanukirwa ese mwahuye Urashaka gute? gusobanukirwa? Umva, uretse nyine wowe gatoya, wowe buretse mbanze njye nkwibarize, sibyo? Njye ndashaka kugira ngo nsobanurire, sibyo? Njye nakubonye kuriya twari, wenda twari turimo turatembera dushaka wenda niki, sibyo? Tukubonye, cameraman wanjye niwe muntu wambwiye ati uriya muntu. Njyewe ndashaka gusobanukirwa, ese uriya mugabo mwahuyemo? Oya, kariya kagabo rero twahuriye mu kabari, uri kubyumva neza? Kanyigizaho akantu ka cyane ngo gafite ikofi, ngiki kigize akantu karenze, nanjye nkabonye ngira ngo gafite amafaranga. Karangije karavuga ngo twajyana, ngo iki, ngo ijoro rimwe, uri kumva? Sinkwemereye. Situgezeyo. Karamvuna, wumve ngo ni imvune, sinabikubwira. None ikintu ngiye cyambabaje ni ukuntu kanze kunyishyura, man, n'ukuntu nari None navunitse. Umva se, none se Mbajyana yo umva se, uretse se umva se, mbanze umva aha. Murabona rero ibintu bibereye aha ngaha, tuzakomeza tubikurikirane. Mwe ikintu musabwa ni ugukora subscribe kuri channel yacu. Ciao ciao.